ndabasuhuje ini channel ibigezweho updates mu minsi ishize habayeho iyimikwa ry'umutware w'abakono umuhango wamaganiwe kure n'abantu batandukanye mu gihugu kubera ko ubangamira gahunda y'ubumwe n'ubwiyunge igihugu gishize imbere kazoza jiste wimitswe nk'umutware w'abakono hamwe n'abari bitabiriye iyimikwa rye basabye imbabazi bavuga ko icyo gikorwa cyabayemo ukudashishoza no kutareba kure biyemeza gushyira imbere ubumwe bw'abanyarwanda bakirinda ibindi byose byabatanya byabaye kuri iki cyumweru tariki ya 23 Nyakanga mu nama nyunguranabitekerezo yahurije hamwe abanyamuryango bagera kuri 800 barimo abakada n'abayobozi ku rwego rw'igihugu irusororo ku ngoro y'umuryango FPR Inkotanyi baganira ku bibazo bitandukanye bibangamiye ubumwe bw'abanyarwanda mu byaganiriweho harimo inzira yo gukomeza kubaka ubumwe bw'abanyarwanda nyuma ya genocide yakorewe abatutsi n'umukuru wo gusigasira ubwo bumwe no kurinda icyabukoma mu nkokora mu batanze ikiganiro harimo umujyanama wa Perezida wa Repubulika mu by'umutekano General James Kabarebe yavuze ko kugira ngo iki gikorwa cy'abakono kimenyekane ari uko hari amakuru ubuyobozi bwa RDF bwamenye ko hari abasirikare batatu bakitabiriye yavuze ko hakurikiranywe ibyo bari bagiyemo nyuma barafatwa barafungwa kazoza jiste wari wimitswe nk'umutware w'abakono yaje gusaba ijambo avuga ko ari we nyirabayazana w'ibyabaye byose ndetse anasaba imbabazi yagize ati mbanje gusaba imbabazi nsaba imbabazi nyakubahwa chairman asaba imbabazi umuryango abanyamuryango bandi nashyize mu ikosa nk'abatumira mu by'ukuri twakoze amakosa kazoza yavuze ko we nabo bari kumwe amakosa bakoze yatewe n'ibintu birenga bibiri ati kosa rya mbere no kudashishoza ikosa rya kabiri no kutareba kure ndetse nk'uko nabandi babigarutseho no kwibagirwa amateka yacu tukajya mu bintu twita ko ari byiza ariko mu by'ukuri bishobora gusubiza igihugu cyacu ahabi nongeye gusubiramo ko nsabye imbabazi mbikuye ku mutima kandi nizeza chairman w'umuryango ko nzagerageza kutazongera kugwa mu makosa nk'ariya ndetse nanjye nkiyemeza ko nzafatanya n'abandi gushishoza tureba igikorwa cyose tugiye kujyamo nk'abanyamuryango yuko nta ngaruka gishobora kugira ku bumwe n'ibindi byose byabangamira abanyarwanda kazoza jiste yavuze ko ari we nyirabayazana w'ibyabaye asobanura ko yagize ukutareba kure ariko ko atazasubira ukundi mu bari bitabiriye iki gikorwa basabye imbabazi harimo vice president wa sena Nyirasafari Esperance wavuze ko yitabiriye umuhango wo kwimika umutware w'abakono nk'inshuti y'uwari ugiye kwimikwa yavuze ko mu buzima busanzwe atari umukono ati n'amakosa akomeye nakoze nk'umunyamuryango wa FPR ndetse n'umuyobozi mu nzego nkuru z'igihugu yo kudashishoza nkitabira uriya muhango ku buryo ndimo abo twari kumwe twabivuzeho tubona ko uko bimeze atari byo yemwe bituma tunataha kare turabisiga ariko sinabashije kubivuga ngo ngaragaze uburyo ibyakozwe atari byo n'amakosa akomeye nakoze nkaba nongera kubisabira imbabazi Perezida wa Repubulika akabona chairman wacu n'abanyarwanda Nyirasafari yavuze ko yagizweho ingaruka n'amateka igihugu cyanyuzemo ko adashobora gushyigikira icyatanya abanyarwanda yagize ati kuba rero narabyiyemo mu by'ukuri ni ukudashishoza kandi nabyo ni amakosa akomeye nkaba niyemeza kujya nshishoza kurushaho ikindi ni uko ibyakozwe hari n'ahandi bikorwa ntabwo rwose bikwiriye Vice Mayor ushinzwe ubukungu w'akarere ka Musanze Rucyahana Nk'Umutware Andrew yavuze ko nawe yitabiriye yasobanuye ko nk'umuyobozi hari ingaruka ubwitabire bwe bushobora kugira ati cya mbere ni ikimenyetso cy'umurengwe n'abantu kwibagirwa vuba nk'umuyobozi kiriya gikorwa ntabwo cyadutunguye twari tubizi ko kizaba ariko ntabwo habayo kugisha inama gukurikirana ushishoza ntabwo habayo kureba icyakurikira kuba abantu 600-700 bahuriye hamwe bishyize hamwe nk'abakono bibagiwe abandi kugira ngo icyo kintu gihabwe urubuga yavuze ko ikintu kibi bacyambitse umwambaro mwiza ku buryo nk'abayobozi bakitabiriye hari umwambaro mwiza bacyambitse atuwe mu kwezi gutaha hari abandi bari kuzahora bishyize hamwe nagize amahirwe yuko bimaze kumenyekana umukuru w'igihugu yafashe akanya ko gutumiza abantu bake yaratwigishije araduhanura atwereka amakosa turimo
umunyamabanga wa leta muri ministeri y'ububanyi n'amahanga Professor Nshuti Manase yavuze ko atanyuzwe n'ibyo Vice Mayor wa Musanze yavuze ko atigeze asaba imbabazi mu magambo. Vice Mayor Rucyahana yongeye asubirana ijambo ati mpagurutse bwa kabiri rwose nshaka kugira ngo nsabe abanyamuryango ba FPL inkotanyi imbabazi kandi izi imbabazi narazisabye zisaba chairman w'umuryango abayobozi atari rimwe atari kabiri ibyo twakoze n'amahano n'amakosa twafashe umwanya wo kubitekerezaho imbabazi dusaba uyu munsi ni imbabazi dukura ku mutima dusaba dushingiye ku ntege nke twagize vice chairman wa FPL inkotanyi Uwimana Konsore akaba yatangaje ko umutware w'abakono akuweho bibutsa ko umuhango wo kwimika umutware w'abakono wabaye tariki ya 9 Nyakanga ubera mu karere ka Musanze intara y'Amajyaruguru ndabashimiye cyane